Muraho neza, uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bine bishobora kugufasha kugera kure muri ubu buzima. Icya mbere tukiri burebe ni ukugira inzozi z'icyo ushaka kugeraho. Icya kabiri, kureba ikizavamo. Icya gatatu, ukareba imbogamizi. Icya kane, ukagira gahunda. Ibyo bintu uko ari bine nibyo tugiye kurebera hamwe uyu munsi. Mbere y'uko dukomeza no kurebera hamwe ibyo bintu bine byagufasha kugera kure muri ubu buzima, reka nshimire buri muntu wese wakoze subscribe kuri iyi channel, nshimira nawe niba aribwo bwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro, kora subscribe. Iyi yitwa DEM cyangwa se Data Emotional Master. Reka duhere ku cya mbere twavugaga, kugira inzozi z'icyo ushaka kugeraho. Muri ubu buzima nta na kimwe wageraho utabashije kurota. Muri ubu buzima rota, hanyuma numara kurota hanyuma ushyire mu bikorwa. Muri ubu buzima bisaba kugira ikintu kikuri mu mutwe cyangwa se wifuza kugeraho kugira ngo ubashe kugera kure hashoboka. Ugomba kuba ufite ikintu urota kikuba mu bitekerezo. Iyo umaze kubona icyo cyangwa se inzozi zawe ushaka kugera cyangwa se z'icyo wifuza, ugomba no kureba icya kabiri, ikizavamo. Ese iki kintu ndimo ndota hazavamo iki? Nzungukiramo iki? Iyo umaze kureba icyo uzungukiramo, ni nabyo bigufasha noneho kugira aho ugera hafatika. Ni ukuvuga ngo umaze kugira inzozi, muri izo nzozi umaze kubona ikizava muri izo nzozi, none icya gatatu ugomba nacyo kwitaho kureba imbogamizi cyangwa se challenge. Ese ni izihe mbogamizi nzahura nazo? Ufite igitekerezo cyangwa se inzozi z'icyo ushaka kugeraho, umaze kubona ikizavamo, noneho ikiba gikurikiwe no kureba imbogamizi. Iyo umaze kubona imbogamizi bigufasha kudevelopa cya kintu ureba ukavuga ati se izi mbogamizi nzazikemura gute? Maze kubona yuko kizanyungukira, noneho kandebe izi mbogamizi nazikemura gute. Iyo umaze kubona uburyo izo mbogamizi ziri mu cyo urota, ukaba ubona uburyo uzazikemura, noneho uravuga ati icya kane ugira gahunda ushyira mu bikorwa. Ugiye gushyira mu bikorwa cya gitekerezo cyawe, za nzozi zawe z'aho ushaka kugera. Ni ngombwa, biba bikenewe yuko noneho ugira gahunda zo gushyira mu bikorwa icyo kintu, kuko uba umaze kubona bya bindi byose tumaze kugenda dutondeka uko bigenda bikurikiranye. Ibyo iyo ubashije kubigenzura ku cyo utekereza gukora cyangwa se ku cyo urimo urota, ubasha kugera kure hashoboka kandi bikagufasha byagufasha cyane muri ubu buzima gukora ibintu bitangaje. Natwe rero twese reka tubikurikize uko ari bine, tuzagera kure. Nshimira wowe tugeranye muri aka kanya wakomeje kuntega amatwi kugera kuri uyu munota, ndagushimiye cyane. Niba aribwo bwa mbere unyumvise, kora subscribe kuri iyi channel, tujye dukomeza turebe ibindi by'ubwenge. Ushobora kubishyira mu mpine ukagira wenda ukavuga ngo ni EEG. Ukabigira icyifuzo, ukagira ikizavamo, ikindi imbogamizi gahunda. Saba murakoze, mwari kumwe na Dusengumuremyi Emmanuel, naho ubutaha. Imana ibaho umugisha. Aha muri kunyumvira ni kuri DEM cyangwa se Data Emotional Master. Imana ibaho.